Mbambe TV. With you. Meze nabi. Meze nabi cyane uyu munsi, gahunda y'umunsi. Ariko turi muri guma mu rugo. Turi muri guma mu rugo. Ariko abaturage banjye bigize ibinani ngo ntibashaka kuguma mu rugo. Uyu munsi ngiye kubahiga uzi wese ko arava mu rugo adafite icyangombwa cyangwa se uburenganzira bumwemerera gusohoka. Umunsi ninjye nawe niyemeje guhangana nabo. Ikiba kibi. Uyu munsi umuntu turi bufate yavuye mu rugo atambaye agapfukamunwa akaramuka afashwe ni kama mbayambaye, tugomba kumukorera igikwiye. Iki cyorezo cyakomeje ntabwo bishoboka. Karibu musore. Umeze bite? Umeze bite? Umeze neza. Mbese uri kujyayo? Agiye gutembera hariya nyine hano hepfo gato. Ugiye gukora iki? Nyine hari utujumba mama yari agiye gukora hariya, nitwo nari ngiye kumutwara. Turi mu ki? Turi muri guma mu rugo ariko se. Hano ni muri guma mu rugo se? Hano ni mu rugo. Tubabarire umuyobozi rwose, ntabwo tuzongera nyine biturenzeho rwose, ntabwo tuzongera. Ariko peti inaha mwigize ibiki? Ubona umushaka kumva? Turumva ariko nese nyine nawe ni utujumba umuntu yari agiye kuzana kugira umuntu abone n'ibyo arya nyine, nese inzara we yakwitse ukagomba. Uvuye mu rugo mudugudu abizi? Mudugudu? Eh. Ntabwo nabimubwiye mudugudu. Sawa rero. Urabona tugende. Action. Drama best. Sawa, ndaje mugereho. Uraho mwana wo. Muraho neza. Uraho. Iminsi myinshi. Ntabwo uzi ko turi muri guma mu rugo? Ndabizi nyine, ariko mama yarambwiye ngo. Kukirenga ku mabwiriza, ntabwo uzi ko iki cyorezo kisha. Tuzongere rwose. Gabanya iryo gambo ryawe ariko. Nese ubwo- We, mayonnaise. How are you? Fine, how are you? Yeah, Fine. fine. How are you? How are you? Fine. Abagenzi barabuze, dore ni muri guma mu rugo, korona yarateye. Ariko Mana yanjye, ubu se ndarya iki? Reka nanjye mpagarare mu muhanda rigenda abona abagenzi. Narbi umusa. None se mwebwe no muri guma mu rugo muratwara amaraso? Sha, turatwara, tuba twaje gushaka abagenzi tu. Okay, ntwara ugeze hariya ifuku nibagufata shenge kugura akazi kawe. Narbi umusa. Sawa sawa sawa. Niyo dufata rwose nawe. Yewe, gutwara abasitari ni ingirakamaro. Ariko se ubu nkujyanye he? Urama ngahe se? Gutwara abantu muri guma mu rugo. Muri guma mu rugo. Gutwara abantu. Wowe niwe mbaza. Ni umuzigo utwaye? Ni umuzigo. Kigali vuba. Pandura ku kigali cyawe nava. Tugende nawe vuba. Nawe jya imbere vuba. Jya imbere tugende. Wewe. Tugende. Ako, umuntu azabakorera iki nkamwe mu by'ukuri? Ha? Ariye kuguma mu Parikano, hapa. Garura hano ngaho. Ngaho. Turavuga. Mubahirize intera metero hagati yanyu. Wicara hariya hirya. Jya vuba. Tukepfa gatari. Intera metero muyubahirize. Uva hano. Wowe sigarane nawe. Sanga iki cyambaye agapfukamunwa. Ndabambare. Turumvikana. Kuramambara agapfukamunwa vuba vuba. Mu rugo se iki? Usigare Wowe ukizagara usanze mu ikigisi. muhanda wosha iki? Ntabwo uzi ko ari guma mu rugo we? Gute utwara abantu batamba agapfukamunwa? Agapfukama ariko ubutaha ni Genda. agasongero. Genda. Oya. Biti. Byiza. Meze bite? Sawa. Ni agapfukamunwa kari. Bose iyi ndwara nyine agapfukamunwa ntakibagiwe, ariko nyine nta kundi tu. Ni kuva mu rugo ujyayo ko bitemewe. Ndetse abanza nambara agapfukamunwa. Ambika warwana nawe ntabwo uzancungura. Sawa home, subirayo vuba. Ni kujyayo. Nanjye hano turanye ncomotse nyine, nagiye gufata akantu hariya mu gasantere ndi kugira ngo nyine nari nibagiwe, ntabwo ko nari nibagiwe nyine. Gusa nyine kubera ko ndabizi icyorezo cya korona n'ubundi nikigera, ndagira ngo mumpe imbabazi nyine nshoboke ngere gato ndahita ngaruka tu. Ntabwo ugiye gutembera nk'abandi. Wahati nta gutembera birimo. Usanga ugenda wirukanka. Nice to.